sigeze kumusozo. Zaburoni zaburoni have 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 nukatsitsi uziko rwose haryo uvuze ngo iki harya ngo ibanga nicyo nibagiwe siga ukungu bitamukanwa wa mwana we fite inkuru nziza kuba tuyisi yose abakurikiye Yesu family kwaya yo mwitoro y'abadebatizo mu twa karigurya kakiru inarevuga mutumwa ya kakiru yabategura igitaramo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana mu rwego rwo gushima Imana ni tariki ya 26 z'ukwezi kwa gatatu 2022 urusengero rw'abadebatizo mu twa karigurya kakiru isamu nani zuzuye tuzaba turi kumwe n'amakorali mukunda cyane ari Right family yo kugisenye abatwara mucyo ya kakiru umuhanzi ku giti cya Pastor Karangwa Apollinaire kumera ihangane shikaha ndetse n'abakurikiye Yesu Junior gitaramo kandi kwarara bakurikiye Yesu yabateguriye ibyuzuye ndetse ni bisendereye cyane kuko bazaturirimbira zimwe muri za ndirimbo zabo zo mu bihe bya kera bangi bangi banga bangi bangi banga bangi bangi banga bangi bangi banga. Icyo gitaramo kizaba kiri live kuri YouTube channel y'abakurikiye Yesu family kwaya nshuti bavandimwe n'ibikiri ibanga kuko isi yose irabimenye nanjye navuga ni ikaze ikaze mu gitaramo cya korari abakurikiye Yesu mukawe